Aha turi kuri stade ya Kicukiro amaze kurangira umupira wahuzaga ikipe ya Gasogi ndetse n'ikipe ya APR mu mukino wa gishuti utegura shampiyona igomba kuba umwaka utaha. Aha ngaha rero nk'uko mubireba turi kumwe n'abafana ba APR bishimiye ibitego bitatu abatsinze ikipe ya Gasogi bari kwitegura shampiyona ndetse n'imikino y'agaciro igomba gutangira kuri uyu wa gatanu. Areka durere kuri uyu mufana ibitego bitatu mutsinze ikipe ya Gasogi mu byakire gute imbere y'Imana z'ukubeshya ni igikone international na nasera wabyumvise rubango yo nasera ntacyo nayo kuba nakoze impamvu nasera ye niki ni ukwishimira organization y'abafandi badukoreye muri ekipe batu muheruka tubabaye tubabaye tubabatoza abakinnyi staff biki batwicuragaho na muri ekipe twe twahice turere tuvuga ngo APR zahigeze urwego iriho turashaka umutoza w'inararibonye umukinnyi w'inararibonye umutoza w'inararibonye reka nkubwize ukuri imbere y'Imana njye gikone international urebye mu mutima wanjye turi kumwe no ku isoko mu mutima wanjye urebyemo imbere y'Imana ikipe ni APR FC njyewe ndagira ngo abare akuribuka bareho birirwa baririma nga APR ngo yaranyaye kuri akintu ishoboye ngiki umva ariko se Gasogi ni gute uvuga amagambo Gasogi si ikipe se none se si bafite abanyamahanga hari umunyamahanga dufite se saba nabo abanyarwanda se ekute reka mbibire sekeri ndashaka kugira ngo mumvugire njye muvuye ko gikonera abatumye batangiza igikombe cy'agaciro cya shampiyona ni ikubitira umuke banjye Rayon Sports kuko rero buriya niyo ndyamye buriya mba nyirota rero mba nyirota noneho njye gikonera reka nkubwize ukuri aho abonye muri twe dufite murare ni yose ibintu ni munange wowe match wayibonye gute se n'icyo wishimiye muri match bavandimwe ni Claude gikona guturuka mu kicucu cyo fan club match yanshimishe ko ikipe twetse umupira mwiza guhera kuri staff mu bayobozi mu bafana abakinnyi ekipe attack mbere na mbere nabanje gushimira coacha ikintu twa twarabuze mu byukuri twa dufite ikibazo muri staff technique guhera kuba coacha abatoza twazanye batweze ko bashoye mbere ko batwa igikombe cya Military Games muri Kenya bakaba batweze match ya gishuti na Gasogi bakaba bayitsinze Kenya mbere yuko ava kuri yari yavuze nzatsinda APR bitego n'insinda bitego biri hejuru ya bitatu kusa ntago nge nzongera kuyobora Kenya nayiha Anjali Mutabaruka ubu se mu byukuri ko yavuze ngo arashyigira Anjali Mutabaruka arayimuha iyobore harabeshya Kenya hanyuma se niyo gahunda mufite uburyo bw'imifanire muzanye muri shampiyona igiye kuza mu kwezi gutaha wenda muraturirimbira mutwereke gahunda n'indirimbo nshyashya mufite kugeza ubu ngubu Much love to TV 10. It's Neo. Peace and love.